kabisa Manda bawihariye ni ibintu byiza cyane ubona ko nanone dashima kuvuga yuko ari ibintu by'umwihariko ubona ko ari ibintu byiza ku mupira w'amaguru ku bakunzi ba APRFC by'umwihariko rero ku bakunzi ba football reka tubabwire ngo ese ikipe ya APRFC iki gikombe cy'amahoro yaba ibasha kuzakegukana cyangwa se biraza kuba biza kwirangirana ku byishimo byayo ikuye ku nsinzi ya Rayon Sport mwibutsa yuko ikipe ya Rayon Sport bayitsinze ibitego bibiri urabona ko ni ibintu byiza cyane imihanda bayihariye nta modokari yatambuka urabona ko rwose imihanda bayihariye imodokari nazo zahagaze ni mpaka kugira ngo abakunzi ba APRFC babanze bave muri kaburimbo kugira ngo imodokari zibone kuba zatambuka zibone kuba zagenda mu byo bagiyemo kabisa urabona ko umuhanda uruzuye kuva kuri stade ya regional ya Kigali kugaruka ukagera kuri tapi rouge hano bagishiriza imodokari kabisa ibintu by'agaciro rero wavuga yuko ari ibintu utahwema gushima kabisa utahwema kuvuga ko ari ibintu bimeze gutya bati Nyamirambo yafashwe abafana b'ikipe ya APRFC bati Nyamirambo yafashwe rwose APR niyo yabaye APR APR yabaye APR mu bakozi bayo bamubona yuko bakobwa beza rwose ubona ko bavuga bati APR niyo yabaye APR kabisa ibintu by'agaciro n'ibitawema kuvuga yuko ari ibintu wese atahwema kuvuga abakobwa beza cyane agenda kugira bati APR yaraza kuvamo kabisa abamotari bamwe bari ku mamoto abandi bari n'amaguru moto zirabaherekeje bavuga bati APR ibintu bitawema kuvuga kabisa nta mutiyaje nyinshi cyane hano regional ya Kigali kabisa ubona yuko abamotari nibo baherekeje abafana by'umwihariko ukibaza uti ese ibi byishimo by'ikipe ya APRFC ese ibi byishimo ikwiye ku ikipe ya Rayon Sport aho ikipe ya APR imaze gutsinda Rayon Sport ibitego bibiri ku gitego kimwe ibi byishimo izabigeza finali ese ibi byishimo bizarangira koko itwaye iki gikombe cy'amahoro ese izabasha gucika ikipe ya AS Kigali yamaze kuba ikakisike yayo ese koko by'umwihariko ibi byishimo ntabwo bizaba nka bya bindi bavuze bavuga yuko ushobora kwishima amasegonda abikarangiriraho urabona yuko ikipe ya APRFC by'umwihariko abafana ba APR bari bafite inyota iyambaye yo kuba batsinda ikipe ya Rayon Sport barayibonye intsinzi rero babashije kuba bayikuraho ibitego bibiri byose ku gitego kimwe cyayo bishatse kuvuga yuko bamwe rwose n'abatajya mu cyerekezo cyo kuri ibi bice bya 40 muribuka ibintu Kiyovu Sport yamaze gukora itwara igikombe cya shampiyona nuko byari byifashe muri uyu muhanda w'amaguru wa tapi rouge by'umwihariko rero ikipe ya APRFC yongeye kubyisubiza aho ibashije gutsinda Rayon Sport ibitego bibiri ku gitego kimwe baragenda bavugira bati nanga bareyo twanga bareyo aho kibaza uti ese uru rwango koko n'urwango rw'umupira w'amaguru n'urwango bangaye ino kipe ya Rayon Sport ese koko iyi kipe ya APRFC n'abakunzi bayo bazishima mpaka cyangwa ibi byishimo byabo birarangirira ahangaha so ni nyuma yuko Adil Mohamed bakomeje kugenda bamuvuga nabi by'umwihariko aho itangazamakuru ryakomezaga rigenda rimugarukaho ariko abakunzi ba APRFC bagiye babigaragaza ku kibuga bavuga bati Adiri aho twagiye tubona banderole ziriho Adiri kuva ku mukino we yatoje by'umwihariko bikagaragara yuko rero ari ibintu uyu mugabo bashobora kuba bakomeje kugenda bamwereka urukundo nyuma y'ubwo bavuze yuko atajya imbizi n'itangazamakuru nyuma yuko bavuze yuko atajya imbizi n'abakunzi b'umupira w'amaguru ndetse n'abafana b'andi makipe bivugwa yuko yanga kuvugisha itangazamakuru muri rusange so ni ibintu byiza cyane cyabona uko wabivuga ni ibintu cyabona uko wabisobanura ariko ibyishimo by'umupira
w'amaguru, abamotari, abashoferi, amamodokari kabisa yabuze ahantu aca, ariko barakubwira bati APRFC, barakubwira bati APRFC, abamotari babaye benshi kabisa, aba bose ni abafana b'ikipe ya APR, aba bose ni abafana b'ikipe ya APRFC. Ukibaza uti reka by'umwihariko dukomeze tubashimire cyane, dukomeze tugenda tubashimira cyane, yebwe mukomeza kugera mubana natwe ku biganiro bitandukanye, bikore ko mukomeza kubana natwe mu nkuru nyinshi cyane. Reka tubifurire gukomeza kugira ibihe byiza, twibutse ko uyu yari umukino wahuzaga ikipe ya APRFC ndetse n'ikipe ya Rayon Sport. APRFC bikaba birangiye itsinze Rayon Sport ibitego 2 ku gitego kimwe cya Rayon Sport. Igitego kimwe cya Rayon Sport rero cyagaragaye kuri penalty yatsinzwe na Muhirekeze. Iki gitego rero ukabona